Ni icyamamare, azwi na benshi mu Rwanda, yamenyekanye nk'umukomediye, asetsa benshi, agorora imbavu. Kuba utamuzi nicyo kibazo gusa, n'abamuzi ntibaramusobanukirwa. Niyo mpamvu nanjye byamfashe iminsi yose igera kuri 4, mva mu Mutara nzamuka i Kigali, ngeze aho bita i Nyamirambo, nkata gatoya njya aho bita Kimisagara. Maze kugerayo nangira kwandika inkuru y'umugabo witwa Mitsutsu. Fasha nawe utere agatebe nze nkubwire ese avuka he, akora iki, ni muntu ki Mitsutsu Comedian. Nyemerera niba utarakanda subscribe uyikanda, ubundi tugendane ibintu byose byamaze kurangira. Amazina ye nyakuri rero bamwita Kazungu Emmanuel cyangwa se Emmy Brown. Uyu mugabo avuka ahitwa i Kibungo mu karere ka Kirehe, akaba ari mu ntara y'Iburasirazuba. Mitsutsu Comedian, uyu mugabo akimara kuvuka yavutse ari inzobe, birumvikana yari umwana ushimishije w'inzobe, uterurwa na benshi, ukundwa na benshi. Mitsutsu yaje kuzana igitekerezo cyo kuba yakinjira muri comedy ubwo hari 2019, nibwo yicaye yitekerezaho, aravuga uti: "Nyamara nkurikije uko nsa, nkurikije n'isura yanjye, nshobora kuba nakina comedy bigakunda." Icyo gihe rero uyu mugabo Mitsutsu cyangwa se Emmy Brown Emmanuel kabisa yahise atangiza umushinga wo kuba yakina comedy, gusa icyo gihe ntabwo yari yakiyise izina Mitsutsu. 2019 rero, mbere gatoya y'uko COVID-19 iza, yatangiye kwandika ibintu byo kuba yakina comedy. Gusa icyo gihe nubwo yari yinjiye mu bintu bya comedy, umuntu wamugiraga inama, wanamwandikiraga amacomedy menshi agiye atandukanye, yari umugabo witwa Nyakso, uzwi na benshi hano mu Rwanda. Nyakso rero yafashe akaboko ka Mitsutsu, atangira kugenda amwandikira comedy. Mitsutsu nawe yisanga muri comedy, gusa icyo gihe ntabwo yari agatangiye kumenyekana. Ntibyaje gutinda, Mitsutsu ahagana muri 2020 nibwo yaje noneho kuzamuka i Kigali, atangira noneho gukora ibintu bijyanye na comedy. Gusa nubwo nta bushobozi yari afite, mu nyuma yaje guhirwa, aza guhura n'umubosi witwa Mr X. Mr X akimara guhura n'umugabo witwa Mitsutsu, yaramubwiye uti: "Ese Mitsutsu, waza nkagushyira muri project cyangwa se projet zanjye, tugatangira gukorana?" Umugabo wari ufite impano rero nka Mitsutsu, wari ufite inzozi zikomeye, ntabwo yatindiganyije, yaje kuba yemerera Mr X yuko yamushyira muri project ziwe. Icyo gihe rero izuba ryari ritangiye nko gusa nk'irirasira uyu mugabo witwa Mitsutsu. Mitsutsu rero yaje kujyanwa n'uwo mugabo Mr X ukomeye cyane, wanazamuye impano nyinshi hano mu Rwanda. Akimara kugerayo amukoresha video. Akimara kumukoresha video, gusa igitangaje ni uko Mitsutsu icyo gihe atari yarakise izina Mitsutsu. Mitsutsu rero ngo byavuye he? Iryo zina ryakomotse he? Iryo zina ryaje gute? Bakimara gukora iyo video we na Mr X, Mr X yaramubwiye uti: "Ese iyi video turi buyite irihe zina?" Gusa icyo gihe ibyo ngibyo byo ntabwo byabaye ikibazo, ahubwo ikibazo cyabaye ni: ese uyu mugabo Emmy Brown arakina yitwa gute? Icyo gihe rero ntabwo bari bakamwise Mitsutsu. Byaje kubacanga rero, bibatesha umutwe, bamuborera izina, babaza Nyakiso. Nyakiso uti: "Ndaza kurishaka." Biza kwanga. Uyu mugabo Mitsutsu, aho yabaga i Nyamirambo mu gipangu yibaniragamo n'abazungu bagiye batandukanye, yaje kwegera umuzungu umwe, atera agatoki, azamura ijwi rye, aramubaza uti: "Ese wa muzungu we, ko twakinnye video tukaba twayiboneye izina, ariko ngewe nkaba nabuze izina nyina nitwa, ese wambwira izina nakina nitwa?" Cyane ko abo bazungu bavugaga Ikinyarwanda. Ntibyaje gutinda rero, uwo muzungu w'Umuhinde yaje kubwira Mitsutsu: "Genda, ejo mu gitondo kabisa nuza kundeba ndaza kukubwira izina wakina witwa." Ntibyaje gutinda rero, Mitsutsu yaje kugaruka, uwo mugabo aramubwira uti: "Noneho hano nakuboneye amazina atanu, hitamo iryo ushaka." Uyu mugabo Emmy Brown nta gutindiganya yahise yita Mitsutsu. Urugendo rwe rwo kwitwa Mitsutsu. Ruba rutangiye gutyo. Uyu mugabo Mitsutsu, ariwe Emi Brown, akimara kwitwa iryo zina yatangiye kuritwikisha, ritangira kumenyekana. Gusa kugeza na n'ubu ngubu, iyo umubajije iryo zina Mitsutsu bisobanuye iki, bivuze iki, akubwira yuko nawe atabizi, ategereje Umuhinde wabimwise kugira ngo azaze amusobanurire icyo Mitsutsu bisobanuye. Ni umugabo rero utangaje, avuga yuko ariwe mukomediye wa mbere hano mu Rwanda. Gusa nanone akavuga yuko Nyaxo we atari ku rwego rwiwe, ahubwo we ari mpuzamahanga, ariyo mpamvu atakigereranya n'umugabo witwa Nyaxo, cyane yuko ari wamufashaga kwandika ibintu bigiye bitandukanye. Mitsutsu, ikintu gitangaje, avuga yuko atanywa inzoga. Ikindi ni uko avuga yuko ikintu yanga ari uguhamagara chéri wiwe akamubwira yuko atari buboneke, nyamara we yamushakaga. Mitsutsu rero ntibyaje gutinda, aza kumenyekana kuri channel ya X Nation TV, biza kumuhira, akundwa na benshi, amenyekana na benshi. Gusa ntibyaje gutinda, baje gutandukana ahagana muri 2021, atangira gukorana n'umugabo witwa Killaman. Killaman yaje gukomeza gufata akaboko k'uyu mugabo witwa Mitsutsu, aza kumuzamura, baza gukorana video nyinshi zigiye zitandukanye, amushyira mu maproject menshi agiye atandukanye. Izina Mitsutsu riramenyekana, izina Mitsutsu rikundwa na benshi, risetsa benshi, rigorora benshi. Mitsutsu ntibyaje gutinda, aza gukora channel yiwe nayo ayita Mitsutsu, iza gukundwa. Kuri ubu ngubu agenda acisha amavideo yiwe menshi agiye atandukanye. Gusa nanone byaje kumuhira, aza kubonwa n'umugabo witwa Clapton Kibonke, amufata akaboko, aramusindagiza, amuzana muri project ziwe, atangira kumushyira muri filimi bitaga Mugisha na Rusine, iba yinjiwemo n'umugabo witwa Mitsutsu, Emi Brown. Ngayo nguko rero, urugendo rwa Mitsutsu ni rurerure, ruracyakomeje, aracyafite project nyinshi. Ni umukomedi ukunzwe na benshi hano mu Rwanda, wamaze kumenyekana, wamaze kwandika izina. Nyemera rero ukande subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu byinshi bigiye bitandukanye bizakuryohera, kandi unakore share, like, comment y'aho bitagenze neza. I love you so much. This is Hosaho TV.